The Ben na Melody rero bongeye bakozanya. Ubibonye te bose urabakunda. Njewe buriya nkunda umuntu uvuga ngo hano nange narakosheje. Reka nsabe imbabazi. Ah nubwo abantu bavuga ngo gusaba imbabazi ngo nubugwari ntago gusaba imbabazi ari ubugwari. Gusaba imbabazi usaba imbabazi ari uko ubona wa muntu wamukoshereje ari wowe biturutseho kandi muzaguma guhura. Yego. Rero yisubize inyuma ukavuga ngo mbabarira wa wundi nawe ajya guha imbabazi kandi ye kuvuga ngo kaje kunsaba imbabazi ase nk'ukwishima hejuru. Aguha imbabazi z'ukuri ye kuguha imbabazi zitari. Ariko yasanze ngo arimo gukina PlayStation. Ubwo sagasuzuguro tugusanga urimo gukina umuntu n'umwakire. Hari ababuze batiba no kumusuzugura. None kakaje nya nimba kari kakirimo. Guys. Kakaje nya nyine ka kandi kari kari gahari kicyo bapfa niba kari kakirimo yagombaga kumusuzugura. Umuziki ngo ni ubonani urawikorera rero. None se nukuri hari ukuntu abantu bavandimwe badakuye kumvikana. Basabye ubwumvikane mu muziki cyangwa nimba wabananiye mwicara hasi mwikorera. Rwose nimumbihiriza umuziki. Nge ndi umufana wanyu niba mugiye kuzana amatiku mu miziki mugateranywa n'abagore mugateranywa n'amafaranga bro. Bose abafana banyu nimutubuhiriza. Umuziki koko The Ben yakora ubuzaza ukore ushobore. None se bakora uwo mbonye napfa kujambajamba mu kibuga ariko icyo mbasabye ni ubwumvikane mu muziki batakumvikana. Bakicara hasi njye nka wikorera. Melody no ko yamuvuzeho nibyo bizagenda bite? Ko yavuze kuri Melody kandi ukamufana. Inde yamuvuzeho? The Ben. Mushiki wa cya The Ben? The Ben. Yamuvuzeho iki? Yamubwiye ati rwose wihanganye narakubabaje atari ko tugomba kusohokura ibiganiro. Njyewe The Ben ntacyo muvugaho. The Ben yibutse ko yagize gute yakosheje. Asubira inyuma asaba umuvandimwe imbabazi. Yego. Abantu bafata ngo gusaba umuntu imbabazi ngo ni ubugwari ngo uba wisuzuguye ariko ntago gusaba imbabazi ari ubugwari. Gusaba imbabazi ni ikimenyetso kikugeza muri wa munezero. Wo wa muvandimwe wawe mwabanaga ariko iyo gumye kwishyira hejuru kamwereka ko ntaho muhuriye nakwereka ko ntaho mugize mute muhuriye kandi abantu baba muri showbiz imwe cyangwa se mu kibuga kimwe nimugahangane kuko muba mufitaho muzahuri. Tubwire uburyo rero uzakubita abantu bavuga nabi Melody. None se nukuri ku Imana pe nanjye ndi umukobwa buryo uje kwitangaza amakuru ugafata umuntu w'umugabo ubyeye kabiri ukavuga ngo afite ibikoma mu mutwe ntabwo biba ari byiza. Afazari wenda ushobora kuvuga igihe wagize umujinya nawe barakubwira ngo nta bwenge uba ufite ngo ibyo ukora ngo nubize ba bandi barabimbwira ariko ngiye fufa niyo wazi ukambwira ngo nta bwenge mfite ibyo birakureba igikuru nuko nzaba nariye cyangwa se muri bya bindi nakoze ari cyo nakuyemo. Nunarya ni wawe. Nanone gukora ikiganiro kuvuga ngo umuntu w'umugabo afite ibikoma mu mutwe benshi ntabwo ariko babyumva nabi nk'abafana be muri rusange nkanjye vava. Nzumva yuko wavuze nabi kandi undi muntu w'ahandi wese azumva ko wavuze nabi wenda nawe nuza gusubiza amaso inyuma avuga atari kore nagize umujinya ati yewe ati nzamusaba imbabazi nk'uko kwandre. Ubwo rero nyine ntabwo biba ari byiza gufata umuntu w'umugabo ngo uhite umutukira ku karumpanda kuriya. Ariko wa mugani Bruce Melody nta n'indirimbo aherutse. Na The Ben ayirukanye ni na Pamela. Wa mugani umuziki nubona niro urawikore. Kandi wari muri asohora indirimbo buri munsi. Nyine yarabaze bisi ari hanze. Azamura ngo ibendera ry'iki? Ry'igihugu. Ubwo rero yari ari mu kandi kazi araje akora imwe. Ariko njyewe icyo mbasabye ni ukumvikana batakumvikana. Ntibatubihirize umuziki. Ni wawe se. Nwe n'uwande n'abakorera abafana ngo bakore subscribe. Ninde bawukorera uriya muziki ni uwabo. Nuwa banyarwanda bose hari akaririmbo abantu biwacu bakunda ngo twatoye twatsinze mu mudugudu na muturere ntidukina ubwo rero ahubwo gira vuba batema kandi batema kandi na matora ni umuziki ku muhanzi ni umunezero w'iki w'abaturage cyangwa se w'abanyarwanda cyangwa abafana muri rusange. Niba badashoboye kutanga baguha kanya ku Imana. Niba badashoboye kutanga bakajya birirwa bapfa ubusa bapfa abagore n'amafaranga ngerewe nikorera umuziki. Mugana wa mukecuru wo mu Musanze ati nabatumye indirimbo zo kuririmbira perezida niba byabananiye mwegero nge nzikore. Amaye ariko akoranye indirimbo na Kifaya wowe nawe n'indirimba neza. Umve mana ni ukuri ku Imana rwose nta marushanwa hari nimba aririmba neza na Musanze mu imihanda ntago namutanze. Avuga ngo ko akurusha byanze bikunze rero urumva ko ari mukuru kuri njyewe. Avuga ko akurusha kuririmba. Arandushanye none se ko namusanze ku imihanda amenyereye. Arabizi agira n'amakipe buriya ntabwo ari mugenzi wawe. Ariko hari n'abavuga ngo mwese muririmba nabi. Iyo turirimbye nabi si ubuvuga ko turirimba nabi ni ukuri ku Imana neza kubwira ngo nyishyura ntukanyishyure kandi mbe ungiriye neza ntiwakongera kundeba na subscribe yawe sinyisha. Ibyo reka no kubwira nabi nanone abantu bagukunda. Waya wa wundi
waririmbye nabi narebe wa wundi waririmbye neza ngo waririmbye nabagire gute amureke no bara haraba mukunda ubwo nago henda henda rero yewe wapi amahe wo uzumva kukene kunkora subscribe uzayireke uzayikora zayikore imana imuheke umugisha mbona no wana gushimira ministri w'iki w'urubyiruko yitwa ngo iki kuri usebya yuko nta kintu tuba dufite ariko nta utakora ibyiza eh nta utakora ibyiza ahubwo nuko ibishoro bibura wa mu yitwa ngo iki yitwa ndera ko numva nibagiwe amazina yiwe nayibagiwe ndaza kuhibuka mukanya nyababwire ariko nta utamuzi yaragupostinze ati iki yarakoze samu yamwohereje irandirimbo hari ukuntu nk'umuyobozi umwereza nk'indirimbo niba ngo ari kuri Toyota niba ari hehe baye mwohereje nge simbizi nizo mboga zabo naho ngo wayimwohereje hehe kuri Toyota bari Toyota ubwo rero ngewe barambira ati yayibonye hari umwohereza nana bifungura cyaka gucama yego cyane hari kundi rero imana izamu umugisha nkuko ari yo mazina yiwe okay merci papa indirimbo wakoze na Lucky Fire igitekerezo cyaturutse cyo kuyikora ngewe Sandrine anjanye yo agiye kumukoresha ikiganiro sumuzi Sandrine no kugasaro yego tugeze yo rero arambira ngo ashaka ko tuzakora niki indirimbo ndamubwira se mwebwe muririmbi zinkundo ngewe ndimwe ndakoriza amatora bizagenda gute harakati nta kibazo tuzakora ni iki y'amatora ngewe ntago njya nsaba umuntu ukora bari kuyayinsabye ndayimu na amafaranga wamwishyuje wapi Wai mwere ubuntu. None se mbano bantu nyine twagakomoje wari koga nashyira ko gatanga ho ubutumwa. Abantu bavuga ko nyine ngo wowe na Lucky Fire muririmba nabi bakongeraho na super manager. Ibyo birabareba ngewe vava n'intumirwa nkajya kuririmba nkacyura ibihumbi 10. Naririmba nabi naririmba neza mfa kuba na yakoreye ejo nzasubirayo. Wowe uvuga ko baririmba nabi uhaguruka utahe uve no mwiyo nama. Ugende. Aho kumbwira ngo ndirimba nabi se namaze mfa kuba nakoreye ibihumbi 10 byanjye nanariye. Ijipo no gukora amafaranga. Birandeba wagiye aho bari kurimba soprano nziza se. Wese urimba iri hejwe ubundi. Nyine niba yabonyijwe ibya bavarire bi yagiye hari abari kurimba ibyiza aho bari. None se urimba iri hejwe? Ndirimba soprano. Eh urimba soprano? Ese wicyo zo muri korali cyane imana warusanga. Umva nayo byirukiyemo yabana nyivamo njya mu yurubyiruko. Eh ngo nge. Ngo byirukiyemo yabana bivamo njya mu yurubyiruko. Nese ko bitandukaniye. Nyine hari korali y'abana uririmbamo kimara kubatezwa hakaba n'indi y'urubyiruko. Nese abana b'imyaka 12, 15 baba bangana n'ab'imyaka 18 cyangwa 20. Oya na no. Uzameze n'amabera. Ye, hari korali y'urubyiruko hakaba na korali y'iki? Y'abana. Y'abana. Niho rero waje gukora imano yawe. Nasere rimbyemo. Vava TV show ni YouTube yindi wakoze? Yahindi ndi se byagenze gute? Yahindi ndira hari nayo ariko Ah manager yireba gaho emi wa undi twakuranya kayireba ho mbona ari iyo Ese muzi kuyikoresha vava Nzi kuyikoresha se Sam ntagwa hari Sam ubu niwe manager wawe Sam arahara arahabaye ni mbira amahirwe uracho no yambere kamfasha nkishyura moni bihumbi bya 300 Yego kuko nago nshobora kugira manager uzankore ndirimbo mu mwaka umwe uwo manager rwose Ayo manager nagakenewe None subwo ngiye amafaranga yinjye byurabije. Kana we muherezi 1300 byiwe. Nindangiza ngume nkoreshe iriya ya Vava TV show. Iriya ya Vava TV show. Bivuga ngo ufite ideni uwo witanuza. Bumvikanye ko tuzagabana icyo yasize kuri cyano. Ariko kuko ndi umunyamahoro ngewe Vava. Kugira ngo ntandukane nawe ngomba gufata cyano ya mbere nkayitanga bampa 500 bampa 100 ngahe. Ubiri ku isoko. Nkaguha bya bihumbi bya 300 nka kuva niki? Ideni. Ideni nkasigara ni managinga byazanyobera nkasubiriyo naturutse ntago mpayobewe. Ubu kandi kanyubiri ku isoko. Iri ku isoko ahubwo mukanya ndaza kuza ku guhura n'abagomba kuyishyura. Muti nibyanga ndasubira mu rugo. Cyane. Ariko ntawe nahemukiye. Nago asubira mu cyaro. Ndimo ndaguhemuka. Nago asubira mu cyaro. Ndimo ndaguhemuka ngo mvuge ngo yicara ngo niyange ngo we manager ngo nta kintu uravuga ngo kuko ngo amasezerano twagiranye kwa noteri ngo atari kwavuga. No. Ye yo numvisha utekanye. Naguma nkakena ariko. Uri amahoro. Nta muntu ufite ibyo. Nta muvu munyiruka. Ubu ikigaro uri muri ituma munzu. Ubu wasubira ku biti. Ni ituma munzu se ni ituma munzu he. Ubu nganje nashobora gukodesha inzu zirimo mawesi. Nituma inyuma mu gikari mamba barera. Eh, sa yo gize kumwe ngo ufite inzu irimo dushara toilette. Aske. Irimo dushara toilette uza amafaranga yishyurwa ibihumbi 170. Ah, tano no mukire. Ubu se ndabifite. Ah, balance yawe namwe ngo iriho nyumba 300. Ubu mu ya 500. Ubwo wasubira ku biti mu cyaro. Nani bari 300 ndabyishyura inzu ntahere kunya munzu.
ariko akomero karakwera ndajya nyishura inzu nta gahene nta kwaso nta muko nta hire akomero ni imbunja ugo asura kubite mu cyaro kubera iki nuko ujya mu rutoki aba hari umuharo rujyayo agende joro cyose umunitsi torosha utajye ukarorera no mu mvura ahubwo kwitwikira inkoko haba harimo gufura mu mutwe no gutera gakanda uracyatera kanda umusirimu w'ikigali defiriza none se umusirimu ni udatera kanda defiriza ashiraho imisatsi ufite amafaranga vava asigaye atera na karuje no karuje nange imana nimfashe kangirira neza nzajya ndefiriza ase vava ubu ngufite amafaranga n'iki kuri konti ari hese amafaranga ntayo nyine wogeranye tubutse umushakire biraka nyine nge nkora ndeko ko mbona amafaranga eh mu bukwe ujye gusohora abageni wena la kifayo bwa bageni nimwabariza ho kubasetsa bakariranye sibyo byiza none se vava akanuko kwisiga none akaruje bwo bya none kaje gute none kanuko kwisiga karuje nyine ugenda usirimuka wahura nabashuti bana watangiye uvuga ngo ngiye ngo ndakanatirere ati uje wisiga eh usu n'uje ushidugasanga wakanyunguse ukakanyungu tarirebe mese uko kakaruje ko kurumva wabo utishe utishe umuta ukatarura se ukamize wabe umwe ngo akugura ngagafite barambwe ngo ukunda gafite ngo nakaburushete nyine ukamize wabe iki ko katarura ko ruje tarura wabe ukongera hakana ubuse mwe ko muri abasore yo mwahuye n'abakobwa banyu mutereta babe byisize ntago mu basoma oya bisiga tunuza twatuvuta none wose goshira akaruje ubu wanyine bazagira ngo wabaye inuzi barabizi barasirimutse nabo barabizi ndasukirwa avuga ngo ninjije niterambere usona mukecuru barabizi uko wisiga akaruje barabizi nyine yabiyoberwa se eh ahubwo nawe ningira amahirwe nkagira uko nkora ubukwe nzamujyana bamukorere kameka kagira inkuru rero ugiye gukora n'ubukwe ugiye gukora ubukwe mbona basiga abapudere abakecuru agapudere ukabona basa neza nawe rero ati simeranwa nakugahinda ubwo rero nzamusigisha agapuderi nawe uva wari wasomanaho umva simbikunda eh ariko wabyabaye ntabwo ari ibintu byanje ndabyanga wenda nko kwitama hari ukuntu uhura nk'umukobwa mushuti wawe akagusuhuza ukumva aragusomye nko kwitama ariko ntabwo ubizi se ujya kumva aragusomye ese umuntu ugusuhuza gutunguye ubusi ko ari bugusome mbese nta musoro akagukubita kumva aragusomye reka ntawe ngenda byanga kubi mezuga umuntu mukunana mubanye mute inde dukundana se nta mukunzi ufite nawe baragutinya kubera amafaranga ufite uri n'umustar ari hese amafaranga ariko amafaranga muvuga ari hehe akaba vije wahere kuri imihanda kandi hari gihe mama uri kunyifuriza imigisha yawe igihe wahere kuri imihanda nabareyira nahere kuri imihanda amafaranga cyagiye wabonye ubu ngubu wakore ibihumbi icumi ejo agakorera ibindi icumi akishyura yanzu ya mirongo itanu ayo mafaranga arasigara nese ubwo ngo ngukorera inzu gusa umva nta mafaranga mfite telefone uhinduranya buri munsi nzayabona telefone uhinduranya buri munsi telefone ibihumbi ijana wowe wayibura ubuse ndayifite iyo kugura ibihumbi ijana ubuse ndayifite ariko bavuraganye usaba imana yawe nawe izayiguhe n'izayikwima nyuma yo gusura indirimbo barakurikiraho iyi harakurikiraho iyindi ndirimbo jureze ko mutarakorana Joyeuse rero naherutse mubwira ngo tuzakorana indirimbo nkumva ari kubyanga yakwimye korabo ubu rero yaguciye amazi naho neretswe
ntago njya kwirirwa neruka ku muntu ngo dukorane indirimbo ayikora njenyine njya guciye amazi nguririmba nabi indirimbo z'inkundo njya indirimbo z'inkundo nzi ariko nk'impamvu no kuririmba nayo nyimpamvu Joyeuse yakwimye korabo yashoboka wende ubwo ngugo wowe nawe sobona indirimba neza ndabeze se Asubiye nagushaka kureba umuntu kamenya ko asikuririmba. Joyeuse sindi umufana we n'icyambere. Kuki wa mwate korabo? Kandi mugani wawe Riva njyewe sinzivuga ibibi ibyiza bihari. Yego. Yee. Ubwo rero niyumva ashaka ko dukora korabo tuzayikora. Niyumva atabishaka asabyihore ni ku burenganzira bwe. Kuki wa mwate korabo uvuga ko utamufana? Nyine nayo mwatse kugira ngo tube twakorana indirimbo ndeye kugira views zishumbuje. Eh bivuze ko ubu ngo arakurusha fame. Kurenza izo mba nakoze bivuze ko kurusha femu rero namushakaga wa views nta kindi namushakaga urumva ariko kumwemera gihe rero yumva yuko tutazayikora nanzakora yanjye urumva ko kumwemera ariko tabihakana ntigeze abyemera urumva kumwemera ni wone warumushakaga na fact eh bagita mwemera ko azamukorera indirimbo nawe ngiyo yanyemera yigeze kure sinzi gahunda za Joyeuse ariko nyine bavuga ko kumwemera views akurusha Nyine numvaga twakorana indirimbo kugira ngo nde ko hari views zakiyongera zishora no kutiyongera. Ese nyarudindiri umwe akora na Nukupima amahirwe. Niko vuga. Nyarudindiri arimba indirimbo z'Imana ntago ajya arimba indirimbo z'amatora nyarudindiri. Ese kandi nawe aho urusenga nawe ubwiriza. Nyese nyine aririmba z'Imana ningera ku z'Imana nzamutumira zikuririmba nyarudindiri. Yaramwe ngara nagukunda. Mwana mwiza cyane. Si yavamo n'umugabo mwiza. Yavamo umugabo mwiza ariko washaka umuzungu. Nkuko umwaka ushobora kuziga amafaranga niki? Umva ayo nabonye ubushobozi bwanjye nibwo nzigama. Ese wa mugore mwatukanaga mwaje kwiyunga? Ubuhe se ko nta namuzi. Wa mugore wagututse. Ngiye gura mugore simuzi sirifuza no kumumenya. Azongera kuza kuntukira mama. Nukuri kw'Imana nitaye no kuri ribu azongera kumbwira ngo mbwira amahere muri ke munyo nareba nabi ngiyewe natansatura umutwe nza umusatura ngiyewe. Buro ntimukajya mushaka kuza kujishisha abantu hano. Waribungo yaravuze se yaravuze cyo uhundo twawe mu rugo uja kwigisha uko abagore n'abana abagore babo nibwo warara yonka siko n'uwarunaka zagerara yonka ikindi kandi ugize uko ari biganiro byawe ushingukire ku mubyeyi ntago umubyeyi wanjye urambona muri shopping za numunsi numwe ibyo tutaziturana hasi mirwana n'abagore n'ukwambara n'ubusa no kurumana ye ntazakwambuka ubusa ngewe Bro, nimba kaza kujijisha abantu. Nore tabari kujijisha iki? Barabara amabere akure. Baraza kujijisha ngo abantu ngo bakore ibiganiro ngo abanyamakuru ngo bakore ibiganiro byo gutukana. Ntago umunyamakuru azaje gutege ku muntu ibyafuka. Yego. Nazaga tukavava azamutegera iki? Amatwi hanyuma ikiganiro gisohora gibonere views. Twe dukunda abantu batuvuga ibyiza, ntago dukunda abantu batuvuga iki? Ibibi. Ni yigisha ibyo konka amabere akureka. Ukanukira n'umubyeyi n'ukuri kw'Imana nureba nabi tuzanarwana azakonka amabero urabe bwirize byiza uvuge byiza hanyuma na yeme mbabwire n'izina rye na yema hari mu cyaro mu murima umureke wari wamubona kuri YouTube ariko se wamugana cyangwa se ntuke mama umwihorere yuvuga bakamurika mbuzu tugange ubwa mama ubuzu te wabubonye uri bushaka niba ngo niba muvuganye nasubize wareke famiye cyangwa se mutubwire byiza mutuvuge hibyiza ninda muntu ukunda ko bamuvuga hibi Ariko se bwo bizibasira umuntu kuri YouTube mutuka wamuna bibona bishime cyangwa amazagira umushi. Ariko se ubonye nyine ibintu yavuga kuri YouTube bibona gute wowe? Njye ntabwo njye kwigisha amabere ko. Ariko message namuha ntago nimba umugabo wiwe araramwonka ariko n'umundi mugabo wa mugenzi wazamwigisha konka ngo yemere.
Nese ndimo mugaba akunda kwankazikwa nuwarunaka zakunda ko. Eh. Kiriya kiriya ubundi n'ikigisha gikwiye kwigishwa mu babyeyi giha babyeyi bahari hagwa gikwiye kuza kumbuga nkoranyambaga mu ruhano. Ibyo birasa n'ibya Pastor Claude Nande na Pastor Mutesi. Pastor Mutesi kuri avuga ngo Pastor Claude yambwiye ngo dusambane angurira ukweto rwiza cyangwa se ikanzu nziza ndabyanga. Yasaga kwimira nk'umubyeyi. Ye, ntabigarure. Claude nawe kuvuga ko baryamanye. Unese Claude wa kucya mushinza ko baryamanye bitarabaye. Wenda Claude ashora kubizara nk'igihuha cy'urwenya. Pastor Mutesi akababara yababara bigatuma sora yamabanga yose bagize gute? Bagiranye. Bagiranye. We niyihangane avuga ati ibyo izonze nya z'ibihuha ntibizamufataho. Ariko naza akavuga ngo yarambwiye ngo turyamane afite umukwe. Cyangwa se afite umukazana. Wa mukwe we azareba cya kiganiro. Ahamagara umugore atireba ibyo mabukwe yagize gute? Yavuze. Kuri YouTube. Rero agomba kumira ibanga nk'umubyeyi yabivuga kisekera kituza. Biriya bona ari Pastor Claude. Sinzi nimba ari njye ubizi njye nyine Pastor Claude ari mu bantu navuga ko bitwa babiri hanze. Umuntu biri hanze ni umuntu uvuga ikintu cyose kandi akakivuga mu rwenya. Mbese ikintu akakivuga kitamufasheho kandi nta n'umutima mubi afite. Ariko wewe nujya gusubira muri ya mabanga mwageranye uzi uzaba baziva. Ubona biriya bintu ribita akabijemo. Nibivuga ko Ribu yabizamo kuko Pastor Claude we nibavuze ngo Mutesi naramuterese. Kandi Mutesi nakavuga ngo yaranterese ngiyewe ndamwanga. Mutesi ashobora kugenda akavuga ngo uyu muntu yirirwa sebya kuri YouTube. Kandi se mfite umukwe n'urugero. Kandi se mfite abuzukuru. None rero wa mugabo we ushaka ibindi bintu uvuga nkuko ndi kuvuga gutya dukunda umuntu tuvuga hibyiza ntidukunda umuntu udusebya. Pastor Claude cyo giye yahanwa. Nimba yaramusabye ngo basambane ntago bivuze ngo aze kubivuga kuri itangazamakuru. Ye ubwo rero bajye bamenya amabanga bagiranye hanze bamenye n'ibyo bakwiye kuzana kuri YouTube. Nsoma kare vava ibintu byose wamugani wowe wabivuga. Nese wabivuga gute? Waryama n'umuntu kaza kubivuga. Pastor Claude hari abantu benshi bavuga ngo ni umukozi w'Imana kuki yaterese Pastor Mutesi. Pastor Mutesi afite igikundi ni na mwiza. None higiye amavuta y'Imana kuvuyeho winjiye muri kamera muntu kumutereta ntakosa arigize gute yewe. Rihaje. Amavuta yabavuyeho? None se giye paseri yavuyeho imbaraga z'Imana yavuyeho amavuta yinjiye mu mubira gatereta. Ubwo wavuga yuko ari imbaraga z'Imana ziba zikimuriho. Nari cyo nshaka kumvikanisha nuko igiye bageze mu mubiri giye bagiye gusabana akaba yabimubwira. Ntabwo ari ngombwa ngo babandi bayobora bamenye ibyabo. Ese muri kumwe wenda n'urugero muri gusomana. Ntabwo ari ngombwa ngo umwizerwa wanyu. Uwa mwigisha ijambo ry'Imana abone ko mugize mute muri gusomana cyangwa se abone ko mwasohokanye. Rero bakwiye kwitwararika niba uri umukozi w'Imana ugashaka umugabo wawe umwe ibintu byo vanga runaka ni mwiza ni mwiza. Iyo wamaze kurahira wabaye pastor burya uba winjiye mu zindi mbaraga kandi uba winjiye mu nshingano z'iki z'ukuri. Rero ugomba kunyurwa n'umugore wawe w'abakobwa beza ukabareka cyangwa se ugahitamo ntukeze abami babiri ukamenya ubaye umuntu usanzwe ukajya utereta abakobwa beza ariko wowe wimikwa ukaba pasiteri ugifite irari usajya utereta abizera bawe amagambo aba amagambo mu itorero amazimwe aba amazimwe ku mbuga nkoranyambaga nk'uko kose kubera kwitwara nabi bari gukina mu kibuga batazi. Ndetse papa wowe ubona biriya bintu bikwiye ku bantu nka Claude noneho by'umwihariko afite umugore nyine Pastor Brigitte we bambe Pastor Mutesi yagize umujinya we ashaka kumvikanisha ko yamukatiye cyangwa se yamwanze atanamwemera ariko cyagihe babantu bo hanze bo bazabiremariraho babifate nk'ukuri babyuririre rimwe bazanavuga ati byarabaye none ari kubihakana usanga bagiye kugushinza ibintu utakoze. Njyewe icyo mvuga ndavuga ngo bakwiye kugira gute kubirekera mu mabanga yabo bye kuza hanze no mwitore. Okay n'utse vava muri iyi minsi ubona imihanda umuntu abimeza bite? Kuri iyi mihanda nyine ubisara ngo witwararike DJ Buriyane niwe wigeze kuvuga ngo mana uzampa imbaraga zo kubana n'indyarya zawe wahemye. Iyo urebye nabi nyine hazamo ubwo buryarya cyangwa se hakazamo abakugendaho bakagutukuta n'abazi. Ye gusa igikuru ni uko wirebera ukavuga ngo reka nkore iki kiganiro ngira uwo ne kugira uwo nibasira ne kugira uwo nikoma kandi ntacyo dupfa. Ariko nekeza ko uriya mugore ukwiye kumushaka mugasobanura imbabazi zikarangira njyewe ntambabazi namusaba kandi nawe ngo waramututse njyewe ntambabazi namusaba kuko ntago nigeze mwiyenzaho niwe wanyiyenjesheho. Nubwo ubona ari gukwiye kugusaba imbabazi ntambabazi za nkeneye azazisaba Imana yiwe
nambabazi ze nkeneye akavugira inzika nawe nta nzika mfite ariko nundi munsi wose naho ari nuko uri ku Imana ngewe ni wangira kumvugira umubyeyi ngende bucura nkunda mama kuru ebahotera tudukunda mama kuru akangira kwandukira ku mubyeyi nuko uri twaserera muhuye mwarwana babafunga numva ibyo kumfunga sinabyitaho kubera umujinya niki duhuya kwangira akasubira mu biri abitutse yigeze kuvuga ngo nareshya nawe ari uko magaze ku ntebe yantebe tuzahura nyitwaje sasanga nyihagaze kandi kuburi muremure vuba nk'aba mugufi ntabwo abanyarwanda baburi imvura ngo yibahe abanyarwanda babuze imvura urayibaha uburebure bwawe nta kintu bukumariye nanjye ubugufi bwanjye ndabuzi nzi ko ndi mugufi aho kuba ubinyibutsa kandi ukabinyibutsa mu bitutsi tuzumvikana ngo bazahura afite intebe yagarareho nareshya nawe mpagaze ku ntebe se hari igihe tuzahura ya ntebe noneho nyihagaze we wayitwaje ukamuha ibyo ugasanga tureshya agomba ushobora kubona uko waje muri showbiz ugatangira kugenda ku muntu ngo mwareshya ahagaze ku ntebe urumva bya biganiro ntago biranezeza abantu ye kubafana banje ku ruhande rumwe bazamuhereza message zibitutse nanjye nimbibona ntago bizanezeza ye kuburi muremure ni byiza unine kuba ari mugufi ya ni byiza ariko mwe kujya musuzugurana nkubwira umuntu ngo ni mugufi yasiga uba wariremye bro akano ka bro ariko karimo karagukoma cyane ntago bari uba wariremye nawe yari kuba muremure ukureshya uko ngo kuza gutukana nguri muremure ntago abanyarwanda babuze imvuru yiba ako vasigana nawe ugira umujinya cyane ugatukana cyane banamaze iminsi bari kunyuzamo yansembuye banamaze bise bavuga ati bava banari kunyujijamo no muri karitsiye nuyeho hari gihe abasirikari kwa kundi baba bari ku mutekano ninjoro eh patrol nkabanagiye wenda kwa mukecuru hari umukecuru ushuti yanjye njya gutira sekuru eh yo agiye mu cyaro oya ari zemera njya kumutira agasekuru k'ibirungo afite agasekuru gatoya bano nahagera nkasanga wenda arimo arahata nk'ibirayi cyangwa imyumbati kubwo nyina atuye hano ku muhanda tu n'abasirikari bakanyuraho ati mwerewe ubwo nyina nicende baruguru ati yego ate se ati mwaduhaye kubiryo tuti ni muze tubaye bakabarage ntiwibeshyure ngaho ngaho niburi kudukinisha noneho sasa nubwo kugiye wadukinishaga none nakwamukanga sanga n'abasirikari nuko nawe mukate ati rero bakunda kunyurana n'abapolisi bakamvugisha ntiregana nagize ngo ntibacyaka noneho bakavuga ngo ariko ubwo ngubwo ko avuga nka dore imbogo ati dore imbogo rero ati nimba ari wagira n'amahane ariko dore imbogo ngusigaye uryanga ku bacyaka nyine n'abahungu batuyeho muri karitsiye ewe bandi babashonje ye babandi ho yacyaka ntabwo ari umushonje ni umusokirite ahubwo abakunda gutwaza abantu ibintu none se vava aho kantu warushyizemo nako kubuye ngo ugira amahane nyine bo bazi yuko ngo vava agira amahane kandi njyewe vava keretse usembuye dore imboga ngo wararyanze ariko utansembuye vava ngo ube wantukira mama ube wamvuga ntawe uri umwana mwiza ntari bipe ndabizi pe ariko ninsanga uri kuntuka no kuri sinzaseka nta nubwo nzishima dore imboga ngo usigaye uryanze nzakira umujinya dore imboga ntago ari izina ryanjye iriya n'indirimbo nitwa vava wose mana yo mwejuru bagira ngo umuntu ari kwise mwari musimbutse waheze umuntu kwise dore imbogo ngo tireka bajye ba ngo dore imbogo niso nitwa Valentina rwose mbasabye imbabazi eh wewe uryanga rya kugize umustari ryangize umustari ariko siko nitwa iriya ni indirimbo nyuma yaho hari izindi nyinshi eh ariko niyo yahitinze n'eso zindi barazize hoya sinzi ngo ibintu baherutse kuza kwandika mu midugudu nuko ngo abantu bakajya bandika amazina hanyuma ngo baza kubwira umuyobozi w'umurenge ngo dore uyu niwe nyina wa dore imbogo ngo yitwa nde ngo tumwandike dore imbogo ati ntago ari izina ati yitwa nde ati amazina ye yo kundangamuntu ni ayahe ati ni Valentine ubwo rero kuba ugera mu buyobozi bakaba bavuga ati iryo si izina nawe rero uba ugomba kugira gute kumenyekanisha amazina yawe kiriya aba ari igihangano ntabwo aba ariyo mazina yacu nisuva uyu munsi none niki kivuga wagezeho ntacyo mvuga nagezeho ariko kandi ntago nongera kuvuga ko nkiri uko narindi ubuzima bwarahindutse muri make buryo iyo wagize amahirwe ukabona agakoma mu gitondo n'umugati n'umuretsita ukagirirwa amahirwe yo gufata igisate cy'ikirayi ntago uba ugisa nka wa wundi wirirwa ahinga saa munani zagera akajya mu mubande gukura ibijumba akaza kubirya saa moya z'ijoro biba bitandukanye na cya gihe wari rwese amadongo ubanza koza ibyo cyagiye so uri mu kazi ko mu rugo nabwo igikomora kibona
kiko murakibona nibyo kurya sasa tukabibona eh uyu munsi ubuzima bayemo butandukaneye n'ubuzima wari muntu wakoraga akazi ko mu rugo ah ubuzima mbayemo amafaranga nakoreraga ku kwezi nyakorera ku munsi urumva rero ntago nabigerera ku kwezi wakoraga ngahe ku kwezi nakoraga 2020 none ubikorera ku munsi abantu bakubwira rero amafaranga ntago rero 2600 ku kwezi nese nyabona buri munsi rije nshora kuyabona ku wa mbere no ku wa kane Ahinza kabarabonetse. Ahinza kabarabonetse. Mu rugo heruka yo ryari? Mu rugo kuri 2022 z'ukwa kabiri narindi yo neje wundi kuri 2022 z'ukwa 8 z'ukwa 3 nzajyayo. Eh uzajyayo. Uzabugiye mu bikize? Amazimisi hari kubera ubukwe muri family yacu mu baturanye. Nuko bantu mira rero nabanagize amahirwe yo kubona 2010 by'intwerera no nkajyayo. Uzabugiye ko gusoma. Nagerayo nahura nabandi nabo babufite nabati vavana twuzaze. Barakwishyura ariko. Nuko ubwo rero kandi nkubwira ko ari famiye n'abaturanye uzajya kwishyuza umuturanye. Ariko wa mugana. Mbese njye kunyishyuza ndi umuturanye. Umva nzakwishyuza wari umukire. Zambwire mama. Ndarenga. Nushingirwa uzambwire nze. Uzabugiye n'inshingirwa. Ntabwo uzanye uzasusora umugeni. Uzambwire nyine. Ntabwo ndabona umukunzi. N'umubona nyine turategereje uzambwire. Urose n'unanga. Nawe n'unanga uzambwire. Ni gutanga Sanjarika ntago aririmba ari umugore nzabuzwa n'iki kuririmba. Ajya umugabo ajya ushobora kunda n'umugabo akaguhindura. Akampindura akambuza aho nkuru umugati se. Eh. Kawe tugivuga gake. Yoroshe mu nzu nyine nati maje umugati akawuma. Aririmba. Iyi mihanda imaze kugusaza. Yorosa we kuvuga nzi yorosa nceshe kanye nanzanire uwo mugati nyina wunsangishe mu nzu. Iyi mihanda imaze ngukugusa. Kwase nzaba ntawo nabonye ne gusohoka. Ariko wa. Uko musetsa? Suko. Ubumva uzakora ubukwe ryari se? Umva igihe nzabonera amafaranga nzabukora. Ese ubukwe ni amafaranga ni abantu bajya babana bakennye. None se wakora ubukwe ugatumiza abantu bakirirwa batanywe bakirirwa batari. Bagatwerera cyangwa ugatumiza abakire. Kandi njyewe Imana niba unkorera izamfasha umuntu uzahagera wese azarya nawe. Ese ubwo bazanywa amafanta cyangwa ni inzoga? Bazanywa ikigage n'umutobe. Oya. None se wacu dukora amafanta. Ikigage ubwo se Kigali? Ikigali hari ikigage cyaba? Ni amafaranga mfite. Itangazo babyumve. Tanga itangazo babyumve. Amafaranga mfite yo gukorera ubukwe i Kigali. Uzabukorera hehe? Gukora mu cyaro bagomba kunk'umutobe n'iki? N'ikigage. Naka mitsingi wapi? Mitsingi zivuye mu badivese. Eh, uri mu badivese? Kusara kagusenga. Muzaza munywe umutobe abashuti banje n'ababyeyi banje ni habari fanta nke muzaza gukoze. Yese za tofe zo zizaba zagiye. Za tofe zo ya nyine zizaba zihari. Ubwo nizo nyama. Uheruka ku rusengero. Tujya duteka ari kutunyama twiza nta kintu badutwa. Uheruka ku rusengero se? Kandi ejo bundi ariho urusengero rwacu ariho nyine uwo musore yakingiriye. Uwa divaniste? He, numvaga nkumbuye ku rusengero rwacu ko. Ese uwa divaniste bamwe ikigage ko bamwe ubushera? Bamwe uruyama nyine. Eh? Uruyama? Bamwe uruyama rukoze nk'ikigage rukoze mu masaka. Urasindisha ruha runyagwa na ruko. Sembeze. Njye wagiye mu cyaro. Ntabwo uranywa se. Umva sindi ukunda kubera igifu. Ni kondere metode. Urero mukazungerera ngo ukenda kwitwa. Hari ikigage kiba kirimo umusande n'intuza n'umusembo. Ni mbeteze. Warati ngo gatawu dudubiza amagambo ni imindirimbo z'igitabo. Urimbi z'igitabo, urimbi z'amatora ahubwo. Urimbi z'amatora. Ayo rageze mu rugo mba nahanishije no mama. Nsokera mu nzu. Mana yanjye ati nsokera mu nzu ro nanga. Murarimba aha haba umuriro. Nese urimo kuririmba? Hakabaye muri abahanzi namwe. Mwazatuzaniye umuriro ntariko twumvikane. Perezida abahaye amatara murayagurishije. None mukumbuza uburenganzira mwanjye. Ubwo uzatorera hehe ikigare cya Nyamasheke? Nyamasheke. Niba uzajya gutorera? Na meya arabizi. Ubwo uzanabaririmbe? Babwiye Samu ko agomba guhamagara meya akamubwira ko tuzaza mu matora i Nyamasheke iwacu. Twayagususurutsa baturage. Ni ukuvuga ngo ubwo ngubwo ikintu. Ese waba ari buvuge n'umufuko? Ariko ntabwo yemerewe gutora. Ubwo matora uzabaririmbira? Uzaririmba. Mbese ubwo uzaririmba indirimbo zinga si imwe y'amatora ufite? Ninza abaye ebyiri bakemera cyangwa eshatu cyangwa enye ntari ibyo. Ntabwo uzabishyuza? Mbese urumva neza tuburira tike wowe. Akaba amagana yajya gutyo gusa. Ntabwo rero ukunda kubona amafaranga. Ntabwo neza tuburira tike ntabwo ari menshi ariko ntabwo azatuburira tike. Uzanyibuka umwandira akanyenyeri. Iyi meya nataduha tike visi meya azayiduha. Mbese muravugana? Samu ni uvugana nabo. Hey, Samu ni we manager wawe? Manager wanjye wa cano ni Samu. Waretse nanjye nkakumanaginga. Kajya ahantu umbwiye. Banza ungurira imodokari. Ngaho. Hanyuma ujye kundefirizariya mu mugi. Ngaho unyumvire. Unshakire na perimi na provisoire. Niba utabifite. Ushaka abo manager. Samu se warabifite? None se kwa manager cano.
Ese ubunda kugura imodoka nangenze birenge. Ubundi se cyano ndayimpa ayimfashe mu buryo bwo kwa prodinga kuko ngewe ibintu byo kwa prodinga ibintu byo kugira gute ntago mbizi. We rero niwe ubisobanukiwe. No kuyikora ni uba wayikoze ndagenda nkicara uruhande rwo nkamubwira nti kora gutya kora gutya. Ariko wende kintu kiriho wenda ntago turibuze gutina kujya tukureke. Ariko nabona ibihumbi 200 nawe akamenye. Arabigwase. Iyo mbonye ibihumbi 200 nawe abagomba kubimenya kuko abayankoreye mugasaranganya ntashoboye mugasaranganya ye gihe nabibona nawe yabimenya kuko aba yabaye intwari ejo bundi uricaro baravuga ngo watangiye kujya wambara ngo imenure ngo wambaye mini eh hari ukuntu ba wifitiye agakansu kawe ukunda ko mubwana kwa kambara kana kwegereye byongere ubiro bajya guhambara za rumbi kurira kuri moto ukabona ni nikagufiye ibiro byose biri hanze nk'agasharupe nk'agakenyera cyangwa se nk'akambara ndi mu baragututse baravuga ngo dore imboga ngo nakovafa ngo bande bantutse se ako kakanza no rukambaye heze kuri yaca none nibuka izina ryayo barareba ntago bindeba ngewe vava wantu kutantuka mba nakoreye amafaranga 10,000 cyangwa 20 mbafite icyo nagiye kuyakemuza ibiri kubera inyuma ntago biba bindeba wase kutaseka watukana utatukana gutangiye guta indanga gaciro ngo ari umukobwa mwiza ngo ubaha vava ntago nzareka kwisiga puderi ngo utavuka sinzareka kwambara kugakanzu kanje nagakunze ngo utavuga uwo namwaragurika n'uzasanga ndi gusambana n'umugabo ngo nacyambara iki mana yanjye reka dusoze njye kwirebera basa mu bubambuze ndumva dusoza mama nizi ndangaciro yaguhaye ubuse mama indangaciro mpa ko ari nyinshi ubona uheruka mu rugo ugiye kugaruka i Kigali yakubwiye ngo mu bintu aho arambwira niyo amerekeje arambwira ati ujye wifata neza kuburi Kigali ugira amahirwe yo kwigurira inka cyangwa se uri kwigurira ihene yawe ukaza kuza utwite byakudindiza ye ibyo nibyo bintu urambwira iteka ryose yamerekeje kandi akambwira ngo Imana igendane nawe kandi guha umugisha ukoresha ubuye buryo mudatwita se nta buryo nkoresha ngo ntatwita nta mugabo ngira nzatwita nimushaka turirimbireho karimbo twisoreze akahe karimbo soko kakandi kagezweho none seri ya imaze by'umweru ngira ngo hafi bitatu hari izindi njyashya ahubwo abantu bitege iyo tugiye gusora ejo cyangwa se nko kuwa kane kuwa gatanu buri turirimbireho nyine cyangwa umuhogo wabo iri gucyura iki ikigaje kisha umuhogo nana ni we ntabwo ndarya ikigaje cyawunize kikaje se wagikura inanga nana bigaje byiza umusungu arya ngo cya kiri umusungu umva ntambaraga afite inzara iri kunyerera umubiri wose nditahiye banambuse ndaremera gute mamara bambuza abantu barategereje akuzima barahinduka mu cyaro niwe yageze iki gihe utarari ukumara kibazo he kuburi guhinga se kuburi guhinga uri mu murima ye ukarya nyina utashye tu cyase mukabijyana mu ndobo eh mu ndobo usura cyaje guhinga kubera iki se ntahinga akarima k'igikoni ariko njye wandi kwihuta wenda mfite icyo kiraka nayo i Kigali ntacyo mfite sinahinga bamara sepfa bwo wakoze kutuganiriza rero ugira ibihe byiza yeee ikintu ubwira abantu se kumva ntacyo bakore subscribe kuri Vava TV show ok bakore subscribe hari abantu batazi no kubivuga bakanumva abantu babazi kugiye uko tu bande se batazi kubivuga abantu babazi kugiye uko tu babasebye ni akazi kabo Mama Santi rero umunsi mwiza merci sawa mwakoze cyane kudukurikirana kubana natwe